We gusa unkoreho, yeah. I can play you some song, hope you feel in love. Sasa umeze bo, me I wanna know, yeah, I'm available. Yes, mwite Ashton Small Kagarara. Uyu Kagarara, iyi ni inkuru idasanzwe kuri Kagarara. Kagarara Ashton Small mwagiye mumwumva henshi, mwagiye mwumva ibitangaza ari gukora mu Rwanda ndetse no muri Afurika yose, ndetse ubu akaba amaze kumenyekana ku ruhando mpuzamahanga. Muri iyi minsi rero amaze guterera uwo bita Sabrine wiwe ivi, akaba yamutereye ivi ry'urukundo, aho Sabrine yagezeho ararira, amarira aramurenga, yamurenze. Sabrine yabonaga ko bidashoboka. Ariko Kagarara yagerageje kubishobora. Bakundanaga, we yamukundaga, mwabonaga amavidewo amwe n'amwe agenda bicishishanya ku mbuga nkoranyambaga, ati "Sabrine, Sabrine," ati "Sabrine ndamukumbuye Sabrine." Ubwo yamujyanye aho bita Chateau Malala, muri jardin yaho, ajya gufata amafoto nk'uko byari bisanzwe. Kagarara yigeze kurara muri Chateau Malala iminsi igera muri 3. Yavuze ati "Kanjyaneyo umukunzi wanjye," kubera ko yabonye hoteli idasanzwe muri Chateau Malala. Ubwo niho yamujyanye, amuterera ivi. Kagarara, umwana w'Umunyarusizi, aho bita Nyamasheke, niho yavukiye. Yavutse azi ko ubuzima butazakomeza gukunda, akunduka abana n'ubumuga, navuga bw'ubugufi. Kagarara today ubu yatereye Sabine ivi, amwambika impeta, inkuru yashimishije abantu benshi, inkuru itoroshye cyane kuyumva, inkuru ndetse buri muntu wese yabyishimira. Abantu baba bafite bimwe mu bimenyetso byerekana uko byagenze, uko bimeze, ariko uwo bita Ashton Small yateguje kuzabivugaho, akavuga impamvu ateye Sabine ivi. Abakobwa b'i Kigali navuga ko benshi bamubonaga nkaho ari umusore muremure. Mwagiye mubona amafoto ku mbuga nkoranyambaga acicikana, yakoreshejwe na AI. Gusa ibibona ntabwo ari AI byabaye. Ashton Small bamwita Kagarara, umwana w'Umushi avukiye mu karere ka Nyamasheke, uyu munsi yatereye rero Sabrine ivi. Ahangaha Sabrine yari ari guseka cyane, yishimye, yishimye byamurenze, bamufotora muri jardin ya Chateau Malala, yishimye cyane, yagezeho amarira aramurenga, ararira, ariko byarangiye. Iki ni ikirere cyangwa ni Ashton Small ari kuzamuka kuri escalier ya Chateau Malala ava ku Kivu, aho ni videwo idasanzwe cyane. Ugiye kuri iyi YouTube channel Holy Mix Dawa, urayireba urayibona rwose. Ni videwo nziza cyane yakoreye aho bita Chateau Malala, kuri hoteli iri Nyagatare. Ubwo nakubwira, ngushishikariza cyane gukurikirana ibikorwa dukora, kujya tubahereza amakuru update nk'ibisanzwe, ko duhora tuzibahereza kuri iyi channel ya Holy Mix Dawa. Uyu Ashton Small abantu benshi baramukunze cyane muri ino minsi, baramukurikirana cyane, ama live, ibiganiro, ndetse n'ibindi akora, kubera ko yatewe inkunga n'umukire cyangwa umu content creator twakwita Ashton, yitwa Ashton Hall. Ni Umunyamerika wamenyekanye cyane mu bintu bya siporo, ariko atari siporo y'imikino, siporo entertainment. Ukora ibintu by'ibitangaza n'ibiki n'ibiki. Uyu Ashton Hall ndetse akaba yaragiye no muri Indian Ashton, akamufasha kuzamura impano ya content creator, ndetse avuga ko Afurika yamumereye neza cyane. Yakoze video ejo avuga ko Afurika ari cyo gihugu yabonye cyiza cyane cyamufashije kuzamura nawe impano ye, kuko yageze mu Rwanda Abanyarwanda bamwereka urukundo rudasanzwe. Mu kumwereka urukundo rudasanzwe byamukundishije abantu, barishima, yatanga impano ahantu zitandukanye, ajya mu ngo za Ben yaramusuye. Ubwo twavuga ko twakomeza ku nkuru ya Ashton Small, we wafashijwe nyine na Ashton Hall. Uyu Ashton Small yishimye cyane kuba yatereye Sabrine ijwi, ndetse na Sabrine yishimye cyane kuko urabona ni couple nziza cyane iberanye, bameze neza rwose, barishimye, ndetse kubera ko bafite urukundo ni byiza cyane. Nabashishikariza gusanga Sabrine akabaha inkoko nziza cyane. Ya, mukomeze mukurikirane ibikorwa byacu dukomeza dukora, tubahereza umunsi ku munsi, tubahereza amakuru agiye atandukanye. Kandi like, subscribe na comment, ndetse ukoresha share. Iyi ni channel ihoraho ibiganiro bidasanzwe. Mwakoze cyane gukurikirana Holimix Dawa. Icyo nakubwira, Imana ijya nurangiza reka ngusigiremo aka video ka Ashton Small ndetse n'uyu mukunzi we Sabrine. Ukomeze w'enjoyinge, uryoherwe n'umunsi ndetse n'ibihe byiza cyane. Ku bakunzi ba Holimix, ndabakunda cyane, Imana ibahe imigisha. Thank you and God bless you more, more bless. Imana ibarinde, murakoze cyane.